irangaruye irangaruye yungaruye ngarara etandebe yungaruye ngarara yungaruye ngarara yobuningata kenshi tujya twumva indirimbo za kera aho usanga mwe mu ma orchestre cyangwa abahanzi baririmbaga ahanini byabagaho mu muryango nyarwanda w'icyo gihe uzasanga henshi bararirimbaga indirimbo bakazitirira amazina y'abantu ukumva indirimbo bayise Kaberuka Era mukazi umukobwa wasani sirazi yasomye wisi cyara yisi ayicuruye ramucu Carolina Carolina wanje dushaka imana yandugene kanini tugerayo tuzabaoneza Eliza n'izindi nyinshi Eliza chérie nagukuna pe iragakara numukara ni wewe etandere mu kuririmba izi ndirimbo kenshi wasangaga hari igihe igitekerezo cyo kuzihimba cyarabaga gishingiye ku nkuru mpamo nk'umuntu yakora agashya kadasanzwe bakamuririmbaho ibi byaduteye kuzajya dukomoza ku mateka ya bamwe mu baririmbwe muri izo ndirimbo za kera usanga twarakunze twishimira bikadutera kwibaza ukuri ku byabo bantu baba bararirimbwe w'icyo gihe n'utwo dushya baba bavugwaho tugiye kugaruka ku mateka ya nyirabasari w'ukuri base waririmbwe n'impara muri iyi ndirimbo bati Aha impara zaririmbye nyirabasare zivuga ko yahetse umwana mu ngutiya ataye umugabo we wari umwarimu iyi nkuru yari impamo kuko uyu mukecuru uherutse kwitaba Imana mu mwaka w'2018 kera ubwo yari ari kumwe n'umugabo we ngo baraserereye maze nyirabasare ararakara cyane ata umutwe arahukana ariko mu kuva mu rugo yagiye asa n'uwabaye nk'umusazi nuko afata umwana wamuheka mu ngutiya atabizi ararwa ntambi mu ishyamba nuko ababikubisa amaso nyuma yabwo barumirwa abiciro ry'imigani kugeza ubwo impara nazo zimuririmbye kanezo tanyerera maze wanyereka ko nimbavu inkuru mbarirano iratu aha tugiye kumva ijwi ryanya kwigendera nyirabasare wo kuri base yavuze ataritaba imana mu mwaka w'2018 yarivuze mu mwaka w'2016 ahamya ko impara zaririmbye mu ndirimbo koko ari we mu kubihamya yatangiye aririmba yandirimbo Nyirabasare wo kuri base yahetse umwana mu ngutiya kandi umugabo wari umwarimu kenyera neza tukubone bamuhaye amafaranga mbaje ku isoko agezeyo maza kuri inyama ageze umugabo aramwirukana agiye iwabo nyina aramwamagana agiye iwabo nyina aramwamagana n
nabonye imana inkura mu rugo iranyereza imva mu rugo kandi nimpite n'umwana umwana ntacyo yabaye ariko njyewe narapfuye mu rugo navuye mu rugo nimeze nk'igihuguhugu gusa nsa n'indara mu ishyamba naraye mu ishyamba ndi kugenda mbona ntacyo abaye abantu mu gitondo baraze kunshaka nuko barantarura mu ishyamba tambuka neza utanyerera maze wanyereza ukavuma imbavu so wakubyaye akababara yuko waguheza agashahura Nyirabasare akiriho yabajijwe uko abifata iyo yumvise iriya ndirimbo yaririmbweho maze aravuga ati numva mfite ubwoba iyo bari kundirimba numva mfite ubwoba ko bari kundirimba Uwitwa Mukamfizi Afisa wari umuturanyi wa Nyirabasare Rutonde muri Rurindo dore kwaho ariho Nyirabasare yari yarimukiye aturutse kuri base nawe yemeje ko koko Nyirabasare waririmbwe n'impara ari uyu Nyirabasare nkuko tubyumva mu mateka cyangwa twanabyize muri za radio babivuga n'uyu nguyu wo kuri base bahetse umwana mu ngutiye umwe mu baririmbyi bageraga kuri 17 bo mu mpara baririmbye Nyirabasare n'ubu kiriho unaririmba mu mpara zivuguruye Sebigeri Paul uzwi nka Mimira Rose aratubwira impamvu yatumye kiriya gihe baririmba kuri uyu Nyirabasare ati kubera ko ngo yaratonganye n'umugabo we amaze gutongana n'umugabo we asa n'uwo arahukana aho yahukanye kwa kundi yari amaze guserera mu mutwe aho gufata umwenda wo kumuhekamo cyangwa ingobyi afata ingutiya bariyo ayishyira mu muhanda ayeka mu muhanda umwana Nyirabasare yahukananye kubera gutuma umutwe akamuheka mu ngutiya Nyirabasare avuga ko uwo mwana yanaje kwitaba Imana nyuma gato ataranamwita izina n'umuhungu yapfuye ntamwise kibura zina yishwe no kubura hacu umwuka Nyirabasare kuri base Mukanduhura Cesari wari uturanye na Nyirabasare mu bice bya base avuga ko Nyirabasare nubwo umwana yahetse mu ngutiya atabayeho ariko Nyirabasare yabyaye abandi bana ndetse akaba nibuka umwe muri bo gusa Nyirabasare akaba yaraje kwitaba Imana nta muntu wo mu muryango baherukanaga dore ko kuri base hatumye yandika izina yaherukaga mu myaka 45 yari itambutse Nyirabasare ukuntu muzi ari iwacu mu karere hari muri komine Musasa ubu noneho ni mu karere ka Gakenke aza kubabyarira umwana w'umukobwa witwa Uwimana kugeza ubu atuye Kibungo ariko sinzi niba ari mu karere kayo faranga mbaje ku isoko guha ageze yo maza kuri nyama ageze umugaba aramwirukana agiye wabonyina ramabagana agiye Nyirabasare ubundi amazina ye bwite yari ayi Rwanda Monique akaba yaritabye Imana azize uburwayi ku itariki 6 Gicurasi mu mwaka wa 2018 aguye mu bitaro bya Kibagabaga Yarasigaye atuye mu karere ka Rurindo mu murenge wa Shyorongi akagari ka Rutonde akaba icyo gihe yaritabye Imana ari hagati y'imyaka 90 n'ijana y'amavuko
gusa undi mwihariko wa Nyirabasare waririmbwe muri ino ndirimbo y'Imara. Abari bamuzi ndetse n'abari baturanye nawe bavugaga ko yakundaga gusenga. Iri ni ijwi rye cyo muri 2016. Nyagasani nyirimpuhwe, wibuke yuko ntawe ugeze kumva ko asubijwe inyuma guhungiyeho, aragutakambira ngo umurengere umusabire. Icyo gituma nkwizera, ndakuganyira nkuganyira, umpagarareho yuko ndi umunyacyaha. Mubyeyi w'Umukiza, ntiwirengagize ibyo nkubwira, ujye umbyiteho. Shyorongi yarahamaze imyaka 45 nyuma yo kwimuka kuri base aho yarazwi cyane ndetse banamwitiriraga, bikaza gutuma aririmbwa biturutse ku gashya yiyemerera yakoze ubwo yahukanaga yaserereye n'uwari umugabo we, agaheka umwana mu ngutiya yibagiwe ko hari ingobyi. Nabonye Imana inkura mu rugo iranyereza imva mu rugo kandi nayimpete n'umwana, umwana ntacyo yabaye, ariko njyewe narapfuye mu rugo, navuye mu rugo meze nk'igihuguhugu gusa. Nsa n'indara mu ishyamba, naraye mu ishyamba ndi kugenda mbona ntacyo abaye, abantu mu gitondo baraze kunshaka. Ngayo nguko amateka ya Nyirabasare wamenyekanye mu ndirimbo y'Imara. Mu biganiro bindi bitaha tuzagenda ducukumbura amateka y'abandi bantu bamenyekanye mu ndirimbo za kera zaririmbwe n'ama orchestre n'abahanzi bo hambere, dore ko kenshi wasangaga inkuru zivugwamo ari impamo. Munyemerere duhinira aha. Yuwakusanyije aya mateka nitwa Christophe Wizeye, tuzasubira ubutaha. Kabaa